zibiti byo mu nkiko mu nkiko ubwo twinjiremo neza mu rubanza nyirizina ukuntu rumeze n'ukuntu byagenze kugira ngo abanyarwanda bakurikire uko bimeze Babu Rwanda amen cyangwa se rugemana amen ni umunyamakuru wa ISIBO TV mu kiganiro kitwa The Choice Live akaba yaranabaye manager wa Loki Kilabira nyamuri Rock Entertainment yabaye manager wa Loki se buriye yari umumanager nzira akaba anafite societe itegura ibitaramo burajya gategura ibitaramo muri kaminuza y'u Rwanda bakiga ihuye hahoze yitwa ibutare ubu ni huye yategura ibitaramo burajya jana y'abahanzi eka n'ubu ngubu sinzi nimba kibitegura yanabaye umusezi manager mu ruganda rukora inzoga imwe yanzoga plat ngeze kwamaza yakurwa bari bafite office kuri yenzi yababirigi tutari uvuge ko ntago batwishye ubwo rero ndumva wari we babu uyu munsi rero yaburanye jemana amen uzwi nka Babu Rwanda ukora ikiganiro kimyidagaduro ku ISIBO TV idukoreho ifite radio na televiziyo kitwa The Choice Live aburanye ku rubanza aregwamo n'ubushinjacyaha kubera gukubita no gukomeretsa ku bushake hari mu gitondo cyo ku itariki ya 13 Kamena 2024 mu rukiko rw'ibanze rwa Cicuro rurere mu Kagarama habiri rubanza ubushinjacyaha burega mu rugemana amen kwica mu cyaha cyo gukubita no gukomeretsa ku bushake ubwo ndumva ku buhanga bw'ibyuma nimba bahari bashyiramo amashusho ahari niba ntaba hari nyinubwa Imana ibaho umugisha kuko mashara hari kujya bari ku YouTube bashe kubikurikirana ku isaha ya 3 zuzuye Babu yaragejejwe muri sare ya kabiri yaberemo iburana ntabwo yarishimira byumva n'ubwa mbere yisanze mbere y'ubutagira ntabwo guma kuba yishimye yararakaye ariko nyuzamo nyine akihikizere yari yambaye rero umupira w'amaboko magufi w'ibara ritukura ipantaro y'umweru imenyerewe ku urabona umuntu ujya muri sport ibyo bita ama training yambaye rero training y'umweru akaba yari yambaye n'inkweto z'amasayi za nkweto zikorwa mu mpu ndumva ari byo yarimbishije ibirenge n'inkweto z'amasayi nk'ibisanzwe urumva ntabwo twe twemerewe gufotora kandi ntabwo twe twarabisabye twakurikiye bisanzwe ku rubanza rwabereye mu ruhame Babu rero yageze muri sare ya kabiri buriya sare zo mu nkiko ziba zifite amanimero n'imanza ziburanywa uwo munsi zimanitse kuri buri sare yewe saa yine n'iminota 15 nibwo inteko iburanisha yahamagaye rugemana amen imusomera icyaha akurikiranyweho cyo gukubita no gukomeretsa ku bushake rugemana amen yasobanuye ko habayeho kwiyunga kandi ko afite inyandiko y'ubwiyunge nubwo itaragera muri sisiteme ngo abacamanza bashe kuyibona ku buryo yumva adakwiriye gufungwa umucamanza yavuze ko Babu yateye ingumi mu maso umusore bahuriye mu kabari kitwa Crystal Lounge na kabari ka kurewe na kari kakiriye arajudeje muri rya joro habayemo finali za bari ya kari hejuru muri KBC na kabari ka kumunyaritereya urumva umugi ari washyushye kumo rero ngo yamuraho mukomerekeje ku bushake umucamanza yibukije Babu ko kwiyunga bidakuraho ko yakoze icyaha kandi ko bidakuraho igihano yabajijwe ku cyaha avuga ko bihano yasabiwe n'ushinjacyaha bityo Babu asobanura ko akwiriye kugabanyirizwa ibihano ntafungwe Babu yatanze impamvu y'uko uwakubiswe ari we wamwiyenjeho akaba anabyemera mu nyandiko yashyizeho umukono uwakubiswe n'umusore witwa Iva ikindi kandi bakaba bariyunze ushinjacyaha rero bwasabye Babu ko ubushinjacyaha bundi bwo ntago ndumva ahantu ubushinjacyaha busaba kudafungwa bwasabye Babu ko yafunga umwaka umwe n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda 300,000 ariko umucamanza we yavuze ko umwanzuro kuri iki cyaha cyo kuba yafungwa cyangwa yagirwa umwere cyangwa yahabwa igihano gisubitse cyangwa nyine ubwo umwanzuro w'urubanza niwo uzatumenyesha uko bizagenda ubwo yemera icyaha Babu yemera icyaha akanasembabazi kuko n'inyandiko irahari y'uwo musore nawe bavuze ko yamwiyenjeho asaba imbabazi Babu uwo musore yemeye ko yamwiyenjeho yaramushoto yarabyemera n'amashusho arabigaragaza byose mu rubanza babigarutseho ni urubanza rero rutamaze iminota 5 kuko Babu nta mwunganizi yari afite hakaba yiburaniye bamaze iminota ubundi 3 nagiye nyibara icyatangaje nuko rurangiye bapfundikiye urubanza na gikona mbona abanyamategeko ba Babu ko ari babiri barahatungutse muri sare umucamanza arabaza ngo muje kunganira nande Babu umucamanza agwa mu kantu natwe turumirwa urubanza rwapfundikiwe abacamanza babiri baje mu hafi n'igice batarahagera kandi ubundi urubanza bandika kuri tanyira 3 urumva umucamanza yakahageze imbere kugira ngo abone n'umwanya ugana n'umukiriya we kugira ngo baganire ku kirego baganire no kwiga kuri dosiye no kwiga kuri dosiye kuko umuntu uri imbere y'ubutabera ubwa mbere bavuga ubwa mbere ageze imbere y'ubutabera yarafite ubwoba atazi no kuburanira ndumva ibintu binoroshye yanaburanye urumva niba abacamanza ntago bari bafite iyo nyandiko
abanyamategeko bafite iyo barwa ariko abacamanza nayo bafite iva yaritagira muri system yaho rero inteko iburanishibwira abanyamategeko babuko baza gushyira muri system iyo nyandiko ikazakurikizwa mu gufata umwanzuro w'urubanza urumva nabyo bitangaje kuba abanyamategeko babiri wabishyura bakaza bakirewe baburumva ntago bwa rugamire isanzwe imbere y'imanza ntazikuburana ubundi urumva yabazi ntiyazaza kuburana ariko nyine experience oya ntaganiye urumva urubanza nkuru nguru rwa rufite possibility nk'eshatu we yashoboraga kuba yasaba ko yahabwa igihano gisubitse kubera ko atacyi kubutabera sanwe urumunyarwanda uzwi afite inshingano akora afite umuryango afite akazi k'ahantu hazwi akaba ari ubwa mbere yisanzwe imbere y'ubutabera nyine akagaragaza impamvu nk'eshanu ikindi akaba yasaba ko atagakwiriye guhabwa igihano cyo gufungwa muri gereza kuko ntago ibihano byose ari muri gereza hari hari uburyo bwo gutanga ihazabu kandi batanga ihazabu y'umbi 300 noneho ihazabu y'umbi 300 ikaba yayitanga ntafungwe ubundi buryo bushoboka kugaragaza nyine ko habayeho kunga akaba yaciye bugufa yasabye imbabazi yemera n'icyaha ariko urumva we icyo yavuga gusa avuga ati njyewe ndumva ntakwiriye gufungwa kuko uwo twagiranye ikibazo yemera yuko yanshotoye kandi baro inyandikira hari urumva nago nyine yaburanye nk'umuntu ugaragaza urumva ushinja cyangwa ugomba kugira ngo warakubise urakomeretsa ku bushake urasabirwa umwaka umwe w'igifungo muri gereza n'amafaranga 300 yazabo rero uburana bagomba nyine gushinja naye kuri akagaragaza akagaragaza umucamanza impamvu atagomba kuba yahabwa icyo gihano urumva ruba bukuye rugamba yisanze mu butabera ntago abizi abanyamategeko bamutemye cyane kuko batinze urumva niwe niho bari kumubwira ibintu byo cyangwa se bagasaba ibyo ngibyo kurumva ndumva ndumva ikibazo kinoroshye niba bafite ibintu nyandiko ihari nuko itari yageze muri case na ko muri system ngo abacamanza bayibone ndumva ibintu byoroshye niba uwo ba uyakomerekeje yemera ko baganiye cyangwa se bakiyunga cyane kuri iki kimanza zibereyeho kuba bakiyunga ni ikintu cyiza kuba baraganiye inyandiko ibihari ndumva ibintu byahise byoroha kuko ntabwo bakomeza kumukurikirana niba bariyunze ikintu kikaza kurangira ibintu biroroshye cyane kurusha uko byakomeza kujya mu nkiko gusa ubwo nyine baburanye abacamanza n'abamwunganira mu mategeko badahari urumva bizasaba ko nanone aza kuburana mu mizi ubundi asabe gukurikiranwa ari hanze adafunze none ibyo kuzafata indi minsi to ndumva ari iki ngicyo sinzi nimba hari ibibazo abantu badukurikiye bafiteho kuri YouTube social media bashobora kuba hari icyo bavuga ubwo nyine cyane ko bagiye bitubaza kenshi ko bimeze ubwo nabo ni update baba bakeneye kumenya kuri uyu musore Babu Rwanda ngo babyumvise uko bihagaze kuri we nawe tumwifuza gukomeza kwihangana abamusura bashobora kumusura haba hari amaso yo gusurwa kwa gatatu barabasura hano kuri RIB police station RIB ya Remera hano Godiare abamusura bamusura urumva umuntu afunzwe abakeneye ko abantu bamuba hafi kugira ngo iminota batanga ntago ari mike yari kumwaganira nkaganira kuri 21 rero saa 6 nibwo bazasoma umwanzuro w'urubanza ubwo ni kuwa gatanu w'ikindi urumva ko aracyafitemo igihe muri kasho abantu bakeneye kumusura ibyo nkubwira aracyafitemo igihe agira ikibazo cy'ihungabana cyangwa ngo nyine yabona ko ari wenyine kuko iyo umusura cyane umuntu yumva ko mukiri kumwe ariko nabo baratinze kumvikana kugeraho kesi igera mu nkiko uriya musore wakubiswe ntabwo yumvikanye yagize anavana ho fone aburuka n'abantu bamwe na bamwe aza n'amananiza yo gushaka amafaranga wagira ngo kuba cya kibazo cyarabayeho ni igishoro cy'ubuzima yari abonye kuko yatangiye yatangiye eshanu wagira kuri eshatu ariko byarangiye ngo bibaye imwe urumva ariko yageze arananirana cyane fone ivaho irabura ariko wabyumva nabwo tuyitorera dukomeye ingasire niba umuntu yakubise agakomereka gahunda ze zikangirika akajya kwa muganga umujinya ntiwabura ariko urumva iyo byageze mu nkiko nk'ahangaha biba bigoye kuba wahita ubigarura cyane urumva nyine amategeko nyine ahita akurikiza icyo ashinzwe cyangwa se icyo yashyiriweho ntabwo biba byoroshye nyine ni ukujya umuntu yirinda aho wajya hose niyo umuntu agusagarariye rimwe na rimwe ugomba kumwirinda kugira ngo bigere muri inzira nk'izi ngizi ntabwo biba byoroshye cyane kuri YouTube ndabona ibitekerezo ari byinshi mu Rwanda umupira twarawushyinguye ntaze gushyingura washyinga ubundi 2-4 twagiye mu gikombe cya Afurika 2-4 ninde wawushyinguye se tukivayo wowe na ndi mwawushyinguye njyewe n'abanyarwanda
Zixense yarabwiye ngo nimukaje mu Rwanda ibintu mudashoboye. Mujye mureba umupira wo hanze. Ariko nta mupira mupira imamaruzi. Uri ni ibintu by'ibiki. Rero n'izimaruzi babyeje ko n'ubere. Na niyo mpamvu muzeye wacu yabwiye kureka. Venke iyi speech urayibuka uvuga ngo ibyo bintu uko byananiye mwabiretse. Twikomereze. Ariko iyo nge nubwo itaragera muri system ngo abacamanza bashe kuyibona ku buryo yumva adakwiriye gufungwa. Umucamanza yavuze ko Babu yateye ingumi mu maso umusore bahuriye mu kabari kitwa Crystal Lounge na akabari kurewe na DJ Kakiriye Arojide DJ muri rya joro habayemo finali za bar ya kari hejuru muri KBC na akabari ko mu Nyaritreya urumva umugeri washyushye kumo rero ngo yamuraho mukomerekeje kushaka umucamanza yibukije Babu ko kwiyunga bidakuraho ko yakoze icyaha niko bidakuraho igihano ejwe ku cyaha avuga ko bihana yasabiwe n'ushinja cyaha cyo Babu asobanura ko akwiriye kugabanyirizwa ibihano ntafungwe Babu yatanze impamvu yuko wakubiswe ari we wamwiyenjeho akaba nabyemera mu nyandiko yashyizeho umukono wakubiswe n'umusore witwa Iva ikindi kandi bakaba bariyunze ushinja cyaha rero bwasabye Babu ko ubushinja cyaha bundi bwo ntago ndumva ahantu ushinja cyaha busaba kudafungwa bwasabye Babu ko yafunga umwaka umwe n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda 300 ariko umucamanza we yavuze ko umwanzuro kuri iki cyaha cyo kuba yafungwa cyangwa yagirwa umwere cyangwa igihano gisubitse cyangwa nyine ubwo umwanzuro w'urubanza niwo uzatumenyesha uko bizagenda ubwo yemera icyaha Babu yemera icyaha kanase imbabazi kuko n'inyandiko irahari y'uwo musore nawe wavuze ko yamwiyenjeho asaba imbabazi Babu umusore yemeye ko yamwiyenjeho amushoto yaramushoto yarabyemera n'amashonga arabigaragaza byose mu rubanza babigarutseho mu rubanza rero rutamaze iminota 5 kuko Babu nta mwunganizi yari afite akaba yiburaniye bamaze iminota ubundi 3 nagiye nyibara icyatangaje nuko rurangiye nabibaza bapfundikiye urubanza na gikona mbona abanyamategeko ba Babu ko ari babiri barahatungutse muri sare umucamanza arabaza ngo muje kunganira nande Babu umucamanza agwa mu kantu natwe turumirwa urubanza rwapfundikiwe abacamanza babiri baje mu sare hafi n'igice batarahagera kandi ubundi urubanza wandika kuri tanya 3 urumva umucamanza yakahageze imbere kugira ngo n'umwanya ugana n'umukiriya we kugira ngo baganire ku kirego baganire no kwiga kuri dossier no kwiga kuri dossier kuko umuntu uri imbere y'ubutabera ari ubwa mbere babuga ubwa mbere ageze imbere y'ubutabera yari afite ubwoba atazi no kuburanira ndumva ibintu binoroshye yanaburanye urumva niba abacamanza ntago bari bafite iyo nyandiko ya abashi abo abanyamategeko yo iva eh abanyamategeko bari bafite iyo baruwa ariko abacamanza nayo bafite iva yari tagira muri system yawo rero inteko iburanisha ibwira abanyamategeko ba Babu ko baza gushyira muri system iyo nyandiko ikazakurikizwa mu gufata umwanzuro w'urubanza urumva nabyo bitangaje kuba abanyamategeko babiri wabishyura bakaza bakiriwe Babu urumva